senga n'abadasenga imana yarambwe ngo izacamoko amoko yuzuye imitima yanyu ngo muri abakirisitu umuntu akihandagaza ngo ni umuhutu undi akita handagaza ngo ni umututsi cyokora narumiwe niko mureke mbabaze amoko Imana ko yaremye Adamu na Eva ahana Imana ijya kubarema Eva yari umuhutu Adamu yari umututsi nzajya kwigisha nta hantu navuze abari kumpa konje ngombe nicaye barabashutse akazi karakomeje ka Mungu igihe cyo gukorera Imana kiracyahara mbwira Imana ni harana hakandagizwa n'iki bari abantu ko bahaze nababwiriza iki ko bene wacu mbasa kubigisha kubera ubukene n'intambara n'ibibazo baba bifite bari yabona bigenza gute Imana irambwira ngo hari ahantu nkoro buri wese akika bene wacu rero b'abanyarwanda bafite amasezerano akomeye yo kuzahindura amahanga mu mahanga Imana izagabiza abanyarwanda ibihugu byinshi by'amahanga izabagabiza ibihugu by'abazungu n'abirabura Imana ngo izabagabiza n'ibihugu by'abayisilamu bya kure mukabasuzugura mukabibabwira mukabasuzugura mukabibereka mukabamenera kurwara nkinda mukabarebera ku rutugu ariko nje kukubwira ngo Imana ya Isiraheli neza iyo ntago zayisuzugura kandi nongere mbabwire Imana neza Imana neza ntago izabije kunegosiya namwe uzabazi Imana izazanwa n'ibintu bibiri izabije guhemba no guhana ngo bazataka ariko ntago nzabumva ngo ubutumwa wabunyujuje muri runaka niyo mpamvu nanze kubwumva kuko udafite ubushobozi bwo gutegeka Imana aho izaci kubwiriza ngo abantu ngo bazataka ariko ntago nzabumva ngo umuntu Imana izumva ngo n'umuntu wayitabye akayubahiriza mu gihe nayo yahamagariraga mu bakozi bayo batandukanye ngo amajwi yose abantu bose ngo baraniniye mutega amatwi abantu baraniniye barenganya abakozi banjye batuma bamwe bagwa abandi barihisha abandi bava mu mihamagara mureke mbabwire abantu baraniniye barenganya abakozi banjye batuma bamwe bagwa abandi bava mu muhamagaro reka mbisubiremo abantu baraniniye baninira Imana barenganya abakozi b'Imana ngo batuma abakozi bamwe bagwa abandi bava mu mihamagaro naho umuntu azazira yuko yaguye ariko abamugushije nabo ntibazasigara umuntu azazira ko yazimye ariko abagize uruhare mu kuzima kwe nabo ntibazoroherwa umuntu azazira ko yavuye mu muhamagaro ariko abatumye ava mu muhamagaro nabo Imana izabarwanya ubu mubona tuvuga tukavuga n'ejo tukongera n'ejo ndetse tukongera ndetse tuzongera tunongere kongere ntabwo aya ngaya ari amafiyeri tuba turimo tuvuga kuko Imana yatubwiye ngo nituvuge kandi turangurure hari abavuga butumwa batakivuga kubera iterabwoba ryanyu hari abantu Imana ituma bakagira ubwoba bati ntabyo tuvuze kubera iterabwoba n'ubugome bwayo n'ibitutsi byanyu no kubahagurukira kwanyu baracecetse hari abantu Imana yahamagaye bari abanyamuhamagaro bahura n'akaga n'amakuba bibaturutsemo bituma imihamagaro bayivamo bagomera Imana
abantu baniniye imana barenganya abakozi b'imana bituma abakozi bagwa bava mu mihamagaro hari abantu baguye batakivuga bagushijwe n'abandi hari abantu mwavugirije induru nk'iyo muherutse kumvugiriza murayibavugiriza kandi mubahora ubusa bakubita hasi bibiliya birukansa amaguru bati ntituzongera kuvuga barahari ari kumva uko Uwiteka yantu Imana yarambwiye ngo izakora ikintu kizatuma nta muntu uzongera kuyivogera kandi ngo hari ibintu Imana igiye gukora bizatuma abantu batongera kuvogera inzu yayo kumenyera inzu yayo ngo kandi abanyamatorero bose urumva abantu bo ku isi abantu bo mu matorero abantu bo mu bihugu abantu bo mu gihugu bazamenya ko Uwiteka yajyaga abana n'abantu bayo kandi abanyamatorero n'abanyagihugu nta buzongera kuvogera kandi inzu yanjye izaba iyo kuba reka mbabwire usanga ahantu hose harabaye inzu z'Imana abantu baravogera bagakabya muntu ava gusambana n'ibipuridasi bye mu ikofi byose akabyinjirana mu rusengero umuntu ava muri divorce ntaso namaze kwirukana umugore we n'umugabo we bagasubira kongera gutera Imana gahinda ngo barayisenga barayivogereye umuntu ava kuraguza akinjira mu rusengero akinjiranamo n'imiti yo mu bapfumu abantu bateretana bari mu rusengero ati mu rusengero ariko ndi mu rusengero ariko mukanya nimara kuririmba indirimbo ya nyuma ndahita nza nyine dupange ariko ngo Imana izakora ikintu kizatuma mutongera kuyivogerera inzu niko yantu ngo kandi inzu y'Imana izaba iyo kuba ngo dore ibintu Imana igiye guca ngo kandi bikazarangira ubutazongera kugaruka ngo abantu babyica babizi ndashaka kubwira abantu babyica babizi abantu b'abakirisitu babivanga abantu bica amategeko y'Imana bayazi abantu bacurika ijambo babizi abantu bahisha ukuri bakuzi abantu mutavuga iby'ukuri bibasha gukiza abantu kandi mubizi mukajya mubihisha mubisunikiriyo umva ikintu kizababaho ngo abantu babyica babizi bazatungurwa no kwisanga aho batigeze aho batigeze bateganye mureke mbabwire abantu mubyica mubishaka ngo Imana yabashakiye umudugudu muzaturamo uwo mudugudu nta wonse ngo buri wese naharanire kugira ngo agaragare mu maso y'Imana aho kwigaragaza imbere y'abantu ubundi mushaka gukizwa ngo abantu babarebe hari ijuru bagira ngo bazabajyanamo mushaka kuvuga ubutumwe ngo abantu babemere ubundi abantu hari ubutabazi bafite ngo bazabatabara ngo nimuharanire kugaragara mu maso y'Imana aho kugira ngo mukomeze kwigaragaza imbere y'abantu kuko nababwiye ko abantu ari ibibumbano by'intoke z'Imana Imana irambwira ngo mbabwire ngo Imana itanze ibikoresho ku bakozi bayirindiriye haleluya haleluya ndashaka kubwira abakozi b'Imana haleluya abakozi bayikorera mu kuri no mu mwuka abakozi mwatsimbaraye ku kuri abakozi mujya mukora ibintu byo gukiranuka ngo Imana itanze ibikoresho ku bakozi haleluya nagira ngo mbwire abakozi bakennye ndabwira abakozi bari mu ntambara ndi kubwira abakozi bari mu kaga ndi kubwira bubashya Imana ndi kubwira bayirindiriye tukiri muri ubu buzima sifa kwa Mungu turaje tubona ineza y'Imana ndashaka kubwira abayisenga mu kuri no mu mwuka nubwo amaso yanyu ntacyarabona nubwo nta bifatika muhagazemo nubwo muri mu manza no mu ntambara nje kubabwira ngo Imana yanyu yarantumye ngo nimbwira abakozi bayirindiriye ndiriye haleluya ngo Uwiteka ngo araje ngo aje kubaha ibikoresho ngo kandi Imana iciye agasuzuguro kari ku bakozi ngo bo mu byiciro byose
nimvuga abakozi ntimukumve ko kuba mutavuga ubutumwa kuba mutari abahanuzi kuba mutabigenza gutya mutari abashumba ngo mwumve ko mutari abakozi umuntu wese wageze ikirenge mu cya Kristo akabatizwa mu mazi menshi hanyuma Yesu akamubera umwami n'umukiza niwe nje kubwira ngo nawe uri umukozi w'Imana ikiguhagaritse umutima n'ikiguteye ubwoba Imana yambwiye ibintu ibi bide ndavuga bibiri yaravuze ngo ije gutanga umusada ku bakozi kandi irongera irambwira ngo idukuyeho agasuzuguro Imana ngo ije kudukoraho igisuzuguriro niko yambwiye Imana irambwira ngo ndi gutunganya umukozi uza ngo Imana ngo impamvu abakozi bari gucishwa mu ntambara ziteye ubwoba zikomeye njyewe rimwe nigeze nicara ndeba kaga n'amakuba basengera mukuri no mu mwuka bafite mbona ntaho gahuriye n'ababivanga mbese muri make nitegereje abubaha Imana sanga bari mu makuba ateye ubwoba hanyuma mbaza Imana ngo mbese ni iki gituma abakozi bawe bari kuba barabigeza ubwo n'abari bafite icyo kibazo namwe mu byumvireho Imana yarembwiye ngo irimo gutraininga iri gukoresha ikosi abakozi bazahindura isi nagira ngo mbabwire ngo nta na rimwe Yesu azagaruka abantu bataramenya ubutumwa buzagera ku mpera y'isi naho mwumva ngo babwiriza bakabaca imitwe naho bavuga Yesu bakabica nje kubabwira ngo buzahagera ku bw'imbaraga za Kristo Imana iri gutegura rero umukozi uzahindura isi mureke mbabwire umukozi uzahindura isi ameze gute agira ibimuranga rero muzajya mubona Imana iri kudutraininga iri kutunyuza ku ikosi kugira ngo ejo bundi zatujyane mu bihugu bikomeye bitandukanye birimo abantu badasenga banga Imana bayirwanya banayihiga yego iri kudutoza rero kugira ngo tuzajye kuvuga ubutumwa bukomeye nashakaga kubwira abakozi bari ku rugamba bari ku ikosi ngo nimukomere ku ikosi ni Imana yari bashyizemo kuko muri abakozi bazahindura isi ubutumwa buzagera ku isi yose buzagera mu bihugu byose buzagera mu moko yose Imana iri kudutoza reka mbabwire tuzakora tuzavuga ubutumwa kugeza ku mpera y'isi kandi reka nkubwire ntago uzananirwa guhindura abirabura ngo uzajye kubasha guhindura abazungu uwo umuntu aragukanga gato yagutuka ngo ntuzongera kubwiriza hari umuntu wambwiye ngo mama shere ngo njyewe bantutse ibitutsi nk'ibyo bagututse sinasubirayo ndabizi neza ko ibitutsi mwanutse mwabintutse mu kinyarwanda ariko nzi neza ko hari abazantuka mu cyongereza no mu cyarabu no mu zindi ndimi ye ubwo rero kuntuka mu rurimi rwo mu rurimi numva sincumure ubwo rurimi ntumva urumva ko byo kintu bivuze mama shere hanyuma turi gutozwa ko bw'imbaraga za Kristo ku bw'imbaraga za Yesu ntago impande izavuga nta nubwo itorero rizazamuka ubutumwa butarakwira ku isi kandi Imana ifite ubushobozi reka mbabwire Imana ifite ubushobozi rimwe nabwiye Imana ni mbese ko hari ahantu wambwiye ngo nzajya kwigisha nta hantu navuze abari kumpa konji ngo mbe nicaye barabashutse akazi karakomeje ka Mungu igihe cyo gukorera Imana kiracyahara mbwira Imana ntiharana hakandagizwa n'iki bari abantu ko bahaze n'ababwiriza iki ko bene wacu mbasa kubigisha kubera ubukene n'intambara n'ibibazo baba bifite bari yabona bigenza gute Imana irambwira ngo hari ahantu nkoro buri wese akika bindi yambwiye nzabibabwira n'injya yaho hantu bivuga ngo buri wese Imana yamushakiye akanyundo kamucura kakamucisha bugufi buryo ushobora kubaho utashoborwa n'inzara ariko umwuzuru ukagushobora ushobora hari abantu rwose ubukene butabasha ari kumutingita ukabashobora Imana ifite ibikoresho byinshi byatuma umwana w'umuntu aca bugufa agapfukama tukamurambika ku ikiganza ubwo rero nizere ko bakoze mwamenye impamvu muri gucishwa mu ruganda rwo kubabara no kubabazwa guharabikwa no umva bari babasebye se bazabasebye ariko Imana iri kubatoza kugira ngo ibakuremo igisivire cyose hanyuma muzajye kwihesha icyubahiro mu bihugu by'amahanga ubu butumwa bwo bundi ngiye gusoma bwamaze gusohora ubutumwa buvuga ngo ngiye guca isengero nzazisenya nzasigaza nkeya
ngiye guca isengero nzazisenya nzasigaza nkeya ariko isengero zizasigara Imana izakorana n'abakozi reka mbabwire nimubona isengero zirimo zirafungwa ni Imana iri kuzifunga hari isengero zizongera gufungurwa hari zitazafungurwa by'iteka ariko ngo isengero Imana izasiga kandi nta muntu uzigihe iri jonjora Imana yakoze rizarangirira ntuzicare ngo baragufungure byihorere umuntu wese uzi ko ari gufungura urusengero ngo inda ye yuzuye yuzuri yabona inote ndamurahiye nta gihafite nimbuze ubwenge nunajya mu rusengero ujye uharanira inyungu z'Imana kuko Imana irareba ikareba no mu mutima Imana yo irenze abayobozi irenze abakomeye yego Imana ireba mu mutima ikareba ishyaka ry'ibyo ufite ngo abakozi ngo bazasigara izasuka imbaraga mu biganza byabo bakozi ngo kuko Imana izakorana nabo imirimo n'ibitangaza Imana rero nkuko nabibabwiye ngo kuko abo bakozi ngo bazakora hafi ndetse bakore na kuri ibiganza byabo bizabishyiramo imbaraga bazakora mu bazungu ndetse bakore no mu birabura bazakora mu bihugu bitandukanye bene wacu rero b'abanyarwanda bafite amasezerano akomeye yo kuzahindura amahanga mu mahanga Imana izagabiza abanyarwanda ibihugu byinshi by'amahanga izabagabiza ibihugu by'abazungu n'abirabura Imana ngo izabagabiza n'ibihugu by'abayisilamu bya kure kuko abantu bose Imana irabakunda n'abayisilamu Imana irabakunda Imana irambwira ngo bitagira umumaro ije kubikuraho ngo n'abatayifitiye umumaro izabakuraho nagira ngo mbwira abantu ngo nimuhagarike gukomeza gukorera Satani iyo murimo gukorera Satani cyane mwa muri guhombya Imana ntago Imana izakomeza kwemera ko muyihombya Imana yaravuze ngo bitagira umumarije kubikuraho n'abatayifitiye umumaro izabakuraho dore rero ibintu Imana igiye guca mu bantu abari hafi n'abakurikure mu nkurikiranye dore ibintu Imana igiye guca ikazabica ubutazongera kugaruka ukundi dore ibintu ngo Imana igiye guca izabica mu bantu kandi bizashira ikintu cya mbere ngo Imana igiye guca ni ubusambanyi bwo mu rusengero by'umwihariko muri bene wacu inaha by'umwihariko mvuze by'umwihariko byumvwe n'abanyira kubyumva Imana yambwiye ngo izaca ubusambanyi reka mbabwire ndashaka kwibwirira abantu bafite umwuka wo gusambana ari abakirisitu ngo uyu mwuka ugucikeho Imana itaraza kuca kuko nigucaho ubusambanyi izagucana nabwo uzajyana nabwo muri make umuntu azapfana n'umudayimoni wamukoreragamo kandi mureke mbabwire ubusambanyi buteye iseseme buteye ishozi maze nanjye bunteye ishozi ubwo njya mbona nkaswa Imana ya Isirayeli uzi umuntu utinyuka gusambanira mu rusengero uzu abaririmbye basambana bamaze bavuye kurepeta bamaze kurepeta bagasomanira inyuma y'isengero uzu busambanye bwanyu uzi kwicarana mu nsengero mwicarana ugasanga mu makora ugasanga mu murimo ugasanga mu bitwa ngo ni abakozi b'Imana aho mwicaye hafi ya bose murasambana nabo musambana baricaye aho biteye ishozi biteye n'isesene Imana yarambwiye ngo izaca ubusambanyi bucane n'ababufite ni ukuvuga ngo ntizabugukuramo ahubwo uzapfana nabwo ndashaka kubwira abantu bafite aka karwara nta wundi muganga ukavura usibye Kirisitu ngo ine gutere ishinge gute aguhe n'ibininwe ubukira ubu busambanyi kuko ubusambanyi buteye Imana iseseme kandi buyiteye ishozi uzi kugira ngo mwicare mu rusengero abo muci inyuma wicaye aho mwirirwa muhana amasirirwa muri mu nzu y'Imana iyo aba mwana bikoreraga mu mahoteli mukabikorera n'ahandi ntimubizane no mu rusengero mwavogereye Imana murayimenyera ngo muraba bingwa ngo muraba hatari ndabwira abantu bo mu gihugu cy'u Rwanda ndabwira abantu bo muri Amerika ndabwira abo muri Canada mu bihugu bitandukanye Imana ifite ikintu biti iseseme kubera ubusambanyi bwayo
dore abandi bantu Imana igiye guca n'abaruzi. Abaruzi mwahekuye abagabo, muhekura abagore, mwahekuye abana, muhekura ba nyina. Abarozi muroga amateranira, abarozi muhuhera abavuga butumwa, mwabarozi mwe, reka mbabwire Imana izabacana n'uburozi bwawe. Munyanyagize ibintu ku ruhimbi, mukanyanyagize ibintu mu materaniro, mugahuhera abantu, mugahuhera abaririmbye, mugahuhera abavuga butumwa, mukabikora muri abakirisitu mufite Bibiliya, mukajya gucisha mwigira abarozi mu gikorwa, mukorana na shitani, mukaza munsi yabaza ngo abe mato, nta n'uwagiye kuyabyimbisha ngo abe manini. Imana izabahana kandi Imana izabicana n'amoko yanyu. N'abakirisitu nabwiraga bagira ingengabitekerezo. Iki ni ikintu cya kabiri Imana izahora abantu. Dore ikindi cya iki ni cya gatatu nengezeho. Dore icya kane ngezeho. Abagambanyi, mureke mbabwire, abagambanyi bo mu nsengero Imana izakwicana n'ubugambanyi bwawe. Se nkubwiye ngo izagufunga, Imana yambwiye ko izabica. Imana izakwicana n'ubugambanyi bwawe. Umuntu agambana aba mu rusengero, ukagambanira abantu ukageza ubwo bahimbira ukanababeshyera. Imana yarambwiye ngo izaca ubugambanyi bwo mu nsengero, abagambanyi muzapfana n'ubugambanyi nimutihana. Dore ibindi Imana izicira abantu, ubwibone bushingiye ku myambarire. Ariko mureke mbabaze, abapagani bazambara ubusa n'abakristo mu bwambara? Ejo bundi mperutse kubona umugore ngo kuri televiziyo ngo arimo arashima Imana, sinzi ahariho, n'umuntu wakanyeretse aka video, yarunamaga ukenda kubona aho ntavuze muri Afurika y'Epfo. Haleluya, akundi zo za haleluya zavuye kuzimu cyangwa zavuye mu ijuru. Ubundi Imana itakwigisha kwambara ikumariye iki? Wo urambara bogisa ukaza mu rusengero ngo uri umukobwa, ngo uri umugore? Urambara robedenwe ukaza mu rusengero? Robedenwe ko bayirarana, bogisa ko bayambara imbere y'umwenda? Koko imyenda kera bajyaga bambara ngo ni za mugondo, musigaye muyambariraho. Amashati bambaraga ku mapantaro, musigaye muyambariraho. Ngo Imana ireba mu mutima, ngo ntireba ku mubiri? Ese ubwo mubwiye Imana ngo ijye ireba umutima ntikareba umubiri, umubiri wawe ikawureka, abadayimoni ntibawataka? Imana ireba umutima n'umubiri, kuko byose niyo yabiremye. Mwibutse ko utagize uruhare mu kubaho. Kandi reka nkubwire, ushobora kwiyomekaho urwara rwa kabiri ukaruguru karwiyomekaho, ariko nkwibutse ko urwara originale ari Imana yarugushyizeho. Noneho reka nkwibarize, ikintu ufite ku mubiri wishyizeho ni iki? Muri aya menyo yose hari iryo wiyometseho? Muri aya maso abiri iryo waremye ni irihe? Ndashaka kukubwira ngo ku musatsi, umubare w'umusatsi ntawe nzi, ariko mwe kankubaze, hari n'imisatsi itatu waba warishyize ku mutwe? Ujya kubarira Imana aho ireba se, uyibarira kuki ko hose kureba ko ariyo yakuremye? Ubu se nkubwire ngo ku ntoki cumi dufite hari intoki ebyiri waba warishyizeho? Ku buryo ujya kubwira Imana ngo ujye ureba mu mutima inyuma ihareke, hose irahakontorora. Wambare deshire winjire mu rusengero ngo uri umukirisitu. Wambare poketi ikarisi garagare, bogisi garagare, umanure ugende uri niguru uwihengetse gutya ngo Imana ntikakurebe. Nimba udashaka kwikureba uzasohoka uve mu bandi, ariko abana b'Imana irabareba ikanabagenzura. Wowe se umwana wawe ntabwo ujya kumushakira imyambaro imukwiriye? Imana niyo itazamenya abana bayo ibyo bakwiye kwambara. Kuki mwigize abanagiwe ariko mugabanye ubunagiwe? Biriya mwigize ngo ntawe ubashinzwe, ntawe ubashinzwe arahari. Ubundi si yuvuze ngo pasiteri ntacyo agutwaye, ubundi yagutwara iki? Nta juru bagira, nta icyokore rya kamonyi bararigira. Ariko ijuru rya nyiri ijuru rifitwe n'umugabo umwe witwa Kirisito. Ntibakagushuke ngo bagushore. Uzi ko mukabije kwibona ngo murigabanyisha amabere, kandi mukaba mu nsengero mukigabanyisha inda, kandi ngo muri mu nsengero muzigabanye n'uburebure ariko
ariko reka nkubwire nimba muri abanyabwenge undi mugabanye ndazonyine kubera iki ubundi abagufi mwagiye mujye no kwirambuza mukaba barebare ko muri abanyabwenge oye ndashaka kubwira abantu bagufi mwe kuki mutajya kwirambuza ngo mube barebare cyangwa barebare cyane mwagiye mwigira mugenda bakabagira bagufi ngo baragukira kuri taye nibura se bazanagukize kanseri bazanagukize kanseri ntuzapfe ntizakwice imana ibatabare imana yambwiye ngo iza umva reka nkubwire hari abantu imana izakiza ubwibone ku buryo uziga kugeza ku birenge na ya magambo mbabwira mukamvumira kugahera ngo nirirwa mbatoteza icyo gihe muzamenya yuko ari uwiteka wari wantumye dore ikindi imana izaca cyo mu nsengero izaca abanyagasuzuguro abanyagasuzuguro ariko murahari di murezi mugira gasuzuguro mugira abamwemera nabo mutemera abo mutemera mukabatuka abo mutemera mukabasuzugura abanyagasuzuguro imana izagucana n'agasuzuguro ufite abatumva yemwe bantu mutumva ngubwirwa kesha ugashinga ijosi ariko uzavunagura kutunguwe abiyo bagiza nubwo tubabwira ibi ngibi n'imitima yanyira bibashinja ariko muri iyo bagiza imana izaca biyo bagiza abanyamashyari yemwe banyamashya imana izaca n'amashyari bantu mugira ishyari ugirira ishyari umuntu ukamuhora nuko areshya ugirira umuntu ishyari ukamuhora nuko yibereye kumwe n'umugabo we bikubabazaho kuki ugirira ishyari abantu ukagirira n'ishyari abantu bikoreye ubukwe ugirira ishyari abantu ukagirira n'ishyari abantu bikoreye anniversaire bikuba we wajye uziko ugirira abantu ishyari ukabahora nuko bahinduranye imyenda ugirira abantu ishyari ukabahora n'ubwenge bafite mu ishuri ugirira umuntu ishyari ukamugirira ishyari kuko yazamuwe no mu ntera ugirira umuntu ishyari ukamuhora ko areshya n'abasore be n'inkumi ze ugirira umuntu ishyari ukamuhora nuko abahungu n'abakobwa be bashyingiwe ugirira umuntu ishyari ukamuhora imodoka nziza agendamo wagirira umuntu ishyari ukamuhora akazi keza akora ugirira umuntu ishyari ukamuhora ko ari umukire yateye imbere yunguka buri munsi imana izaca abanyamashyari imana ngo izarobanura abantu n'umuntu ngo abakozi iyaba bari bazi ko imana iri gusinya kontara shyashya mwagahinduye imikorere ngo kuko umukozi uzasinya kontara shyashya yemerewe gukora hafi ndetse na kure haleluya ngo iyaba abakozi bari bazi ko imana iri gusinya kontara shyashya bahindura imikorere bagakora neza ngo kuko umukozi uzasinya kontara shyashya afite ibihembo byo gukorera kandi uwo mukozi mu bintu Imana izamuhemba n'ubugingo burimo haleluya ndashaka kubwira abakozi nubwo waguye nubwo wazimye nubwo wacitse intege nubwo wacogoye nubwo wavuye ku mana nubwo wabaye ikigwari nubwo waguye nubwo wagiye mu byaha nubwo uri kure nubwo wazimye nubwo wafatiwe ku rugamba ukaba warananiwe kubahiriza amategeko y'Imana haracyari ibyiringiro ibyiringiro ni ugusinya kontara shyashya Imana nihaga icyubahiro ndashimira Imana yatuzirikanye ntago yigeze ivuga ngo ku byo turegwa byose bihwaniyemo hoya ahubwo yaravuze ngo abakozi iyaba bari bazi yuko hari gusinya kontara shyashya ngo bahinduye imikorere ndashaka gusoza nkubwira ngo hindura imikorere Imana ishimwe hindura imikorere muri rimbyi hindura imikorere muhanuzi hindura imikorere mu Kristo hindura imikorere bishop hindura imikorere mushumba hindura imikorere pastor hindura imikorere mwari hindura imikorere diako hindura imikorere muntu wima hindura imikorere mu Kristo usenye kontara shyashya nuwiteka sifa kwa Mungu kontara shyashya
umukozi w'Imana uzagirirwa ubuntu bwo guhindura imikorere agasinya kontara shyashya umva mu bintu agomba guhembwa ibyo yo mubiri urarira ngo ugenza n'amaguru ngo uhora kuri moto ngo umurongo kumereye nabi ngo uri mu bukode ngo urarya ntuhage ngo bana nta minerivare sifo kwa Mungu ngo uri ku rugamba ngo ufite urubanza ngo uragowe ngo uri umushomeri Yesu we hindura imikorere yawe umukozi uzasinya kontara shyashya yemerewe ubutunzi bw'uyu mubiri ikindi yemerewe ubugingo ni ku Uwiteka yambwiye umuntu uzamara kumva ubu butumwa agasinya kontara shyashya akemera kwisubiraho yemeye ibikoresho by'uyu mubiri kandi yemerewe ubugingo buhoraho tugiye gusenga Imana ibaho umugisha Imana iragukunda lenganda yaba enekile saini levo klai Imana igufitiye urukundo Imana igufitiye imbabazi Imana igufitiye impuhwe Imana igutegeye ibiganza ntago Imana irahaguruka ku ntebe y'imbabazi Imana iracyakwemera Imana iracyagukunda iracyakuzirikana niyo mpamvu yagutumyeho muri iki gitondo ikubwira ngo mbese uribuka kuzapfa umva Uwiteka icyo akubwiye Imana iravugana nawe ngo sinya kontara shyashya uhindure imikorere yawe izaguha ubuzima kandi izaguha n'ubugingo ndumva ashaka kugusengera Imana ndashaka kugusengera ngaho ca bugufi imbere y'Imana yibwire ngo ndaje bwira Imana ngo ibyo nakoze byose ubit kwekesha umuriro bwira Imana ngo ndashaka gusinya kontarashya ndashaka ko dusinya abahanuzi ni musinye abavuga butumwa ni musinye abakozi b'Imana ni muze musinye abahaguye ni muze musinye abazimye ni muze musinye abataye inzira ni muze musinye ni musinye kontarashya kugira ngo mwemererwe ubugingo mwemererwe n'ibikoresho byo gukora hafi na kure ngaca bugufi ngusengera Imana n'ukuri yicire gufi iracyicaye ku ntebe y'imbabazi Imana igufitiye byinshi tugiye gusenga Imana y'amahoro n'amaboko Imana denga ayasango ifite ubutware ndetse n'ubushobozi Imana yicigakiza Imana ikura hasi gashyira hejuru Imana ifite ibihumeka byose mu kiganza Imana igira neza bugacya bukira Imana umukozi w'umuhanga Imana ikotorora isi mu minota mike Imana ibera hose icyarimwe Imana y'abatuye isi bose Imana ya siene wanga Imana ya abazungu n'abirabura Imana y'abakire n'abakene Imana y'abahafi na kure Imana y'abakijijwe n'abadakijijwe Imana ivubira imvura beza n'ababi Imana ituye mu isi ikicara mu isi ikarambiriza Imana yicara mu ijuru ikarambiriza mu isi Imana ireba ikageza ikuzimu Imana ifite ubushobozi ku bantu bariho Imana umuziranenge Imana itagira ikosa Imana itagira ibicumuro Imana igira imbabazi Imana ibabarirwa ikibagira ikibagiza Imana igira neza bugacya bukira Imana ipfumba turi igipfusi gahaza isi Imana yimana imvura imigezi gakama kandi yatanga imvura maza kubika isi Lekanda ya enekile lengene ya helehila haliklai mana dangaya ma ndagushimye imana imana ifite ibigega by'imvura imana ifite ububiko bw'izuba imana izaho umuyaga utaha ikamenya hanti ububika nenge ya elekide nanga ini ni hali imana izo umuhanda w'umuyaga imana izo kuna magufwa y'umwana akurira munda y'umubyeyi imana turakwamamaje tuguhaye icyubahiro tugucire bugufa kakanya tumaze kumva ubutumwa mana ndasenze senge y'abatuye isi senge y'abaguye senge y'abacogoye senge y'abataye umurimo senge y'abazimye senge y'abacogoye senge y'abacitse intege senge y'abasubiye mu byaha senge y'ebene wacu senge abo shitani yishe ndasenze abo ya demobilije ndasenze ababaye desata ndabasengeye
abakomeye n'aboroshye, abaguciriye bugufi, abumvise ubu butumwa, bose ndabasengeye Mana, bagaruza ubugwaneza, Mana bababarire, bashyireho ikimenyetso cy'ibyiza, Mana ndagushimye, uri uwo kwamamazwa, uri uwo gukorerwa ibihe byose, iri sengesho rigira icyo rimariye isi n'abayituye, kandi rigira umumaro, cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nimero zanjye za telefone ni 0785 4 2 6 8. Mbifurije amahirwe masa yo kwisubiraho. Imana y'amahoro ibashyigikire mu izina rya Yesu. Amen.